Si KFM rwose, nabonye igiye kuri koroza i Kigali. SKF. SKFM. SKFM na SKFM. Yego. Nabonye ari sawa cyane rwose. Ubwo ni Bazajya radiyo neza. nshya agiye gukoraho umuvandimwe Alani. Ngo biteye bite? Ntawe ujya uvuga ibintu bya nyir'urugo ahari, hariya ni iwawe. Ndi umwana mu rugo. Tubongeho gatoya. Ngo barahera, yahoze nsogongeze ngo barahera kuri Madrid na City. Ngo ibindi ntibimureba, ariko ibya commentary nibyo. Yahise amenya. Areba cyane. Zandani. Nanyuremo gakeya tumenye ibyo ari byo, ubundi twambuke. Wenda ubwo mu ncamake, mbere na mbere wenda nihereyeho, umwaka ushize, nanjye kuvuga ngo umwaka ushize w'imikino, ariko nyine ni same story, ariko umwaka ushize nari umukozi wa Flash FM. Nyuma y'imyaka 3 tuza kuba tubona undi muyoboro w'ubuzima, by'umwihariko mu buryo bw'umwuga. Ubwo mpita nerekeza kuri SKFM, ni radiyo nshya, ubwo officially izatangira ku munsi wo kuwa mbere itariki 8. Ubwo nibwo abantu batangiye kumenya nyine gahunda zose uko ziba zimeze, ariko buriya ku wa mbere nibwo ibintu byose bizaba bitangiye, radiyo icanye. Ni radiyo ya Mr Sam Karenzi, abantu baramuzi, yanyuze kuri Salus, yanyuze kuri Radio 10 ndetse na TV 10, anyura no kuri Fine FM ndetse n'ahandi hagiye hatandukanye, ariko muri ubwo buryo niwe owner, niwe boss wanjye from ubwo January nyine uyu mwaka utangiye. Ubwo nuko bizaba bimeze. Radiyo izaba ifite imirongo ibiri mu ntangiriro, ubwo ni 93.9, 92.6. Izaba yumvikana ku rugero bwibuze rwa 80% mu gihugu, yaba ari kuri platform zigiye zitandukanye, YouTube, yaba ari za TikTok, za TuneIn, hose bagerageje kureba yuko buri Munyarwanda cyangwa se n'ukunda ibiganiro bya siporo yazagira umwanya uhagije wo kuzajya abyumva mu gihe cyose yifuje, yaba ari uwakurikiranye kuri FM, yaba ari uteganya, bitewe na content zitandukanye ikigo kiba kiri kugenda gitanga, biba ari sawa cyane. Ubwo njyewe noneho by'umwihariko ubwo nikomojeho, nzaba ndi mu kiganiro cya nimugoroba, by'umwihariko kizajya kibanda ku makuru yo ku mugabane Burayi, by'umwihariko mu mupira w'amaguru, ubwo ni European football nyine. Nzaba ndi kumwe na Cedro Keza, Nepo mu bicu ndetse na Aime Niyibizi. Ubwo hari n'ikiganiro cya kumanywa kizaba kirimo Sam Karenzi, harimo Kazungu Clever, legend. Ndamukunda cyane. Cyane rwose, turamwemera. Yiteretse. Ariko na Karenzi ndamukunda. Harimo Rikari, harimo na Aime Niyibizi, ubwo n'abandi benshi wenda bazagenda binjiramo nyuma, ubwo kuko n'abayobozi batubwiye yuko natwe ubwacu, nubwo turi muri famille, ariko hari n'andi makuru natwe ubwacu agomba kutubera agaseke cyane. Ubwo muri showbiz hazaba harimo abarimo MC Nario, Bianca, ndetse ni team ngari kuko bazaba bafite of course no mu DJ uzajya ubafasha. Ubwo no mu gitondo harimo ikiganiro cya politiki. Ubwo wenda sindi bubivuge byose byinshi kuko sijye nyirizina, ariko wenda niyo shusho ngari wenda y'ibihari n'ibiri kuvugwa. Yego, ubwo rero kuraje mu mirimo mishya. Asante sana. Twese nk'itangazamakuru nyine tuba dushakisha amakuru tugeze ku Banyarwanda. Ubwo aho werekeje imirimo mishya, uzagira uzahirwe. Asante sana. Hanyuma rero tuganire ku ngingo nyinshi cyane zitandukanye zirimo shampiyona y'icyiciro cya mbere hano mu Rwanda. Muri rusange turebere hamwe rero uburyo gahunda zihari, duhereye wenda ku ikipe ya APR. Reagan ku munsi w'ejo yakoresheje ikiganiro n'itangazamakuru. Kaduhere kuri iyo ngingo mbere ko tuza kwinjira wenda no ku mukino ifite uyu munsi cyangwa se no kuri shampiyona muri rusange. Ikipe ya APR ejo yakoze ikiganiro n'itangazamakuru ku isaha y'isaa 4 ku cyicaro cyayo hariya ku Kimihurura bakunda kwita mu Myembe. APR yatumiye itangazamakuru, baganira ku ngingo nyinshi zitandukanye. Mbere na mbere ariko ndigane ngira ngo ikiganiro n'itangazamakuru cyari gikwiriye. Byari ngombwa kubera ko hamaze igihe hari ibintu byinshi biba bigomba gusobanuka, ariko kandi binaba byiza iyo abantu banibwiriwe ibintu na ba nyirabyo n'ababiyobora. So mu ijambo rimwe, cyari ikiganiro cyari gikwiye, cyaziye igihe, ukurikije byinshi byari bimaze igihe bivuga. Ni ikiganiro rero cyari kirimo ubuyobozi bw'ikipe ya APR burangajwe imbere na Afande Deo Rusanganwa. Yari yicaranye na Fande Muyango, ndetse hari no na team manager wa APR, Majoro Kavuna, hari n'umubitsi wa APR, ubwo ari we DAF, byite gutyo, ni Kapiteni Debora. Nibo bari bahari mu bijyanye na administration ya APR. So hari umutoza Darko Novic, hari n'umutoza Thierry Hitimana. Kuri panel nibo bantu bari bayicaye. Ubwo rero byatangiye n'ubundi ubuyobozi bwa APR buha ikaze itangazamakuru. Ingingo nyamukuru rero kuganirwaho ya mbere yari kubaha ishusho nyine y'uburyo APR yiteguye imikino yo kwishyura muri rusange. Hari abanyamakuru batandukanye, nari mpari, ndetse na Iberi Ndacyayisaba nawe yari ahari, so n'abandi banyamakuru benshi cyane bo ku bitangazamakuru bitandukanye. Shampiyona y'icyiciro cya mbere muri rusange bavuze ibintu byinshi cyane, ariko umutoza Darko Novic niwe wabanje kubazwa byinshi, kubera ko urebye yari afite imyitozo, ndetse Deo Rusanganwa Fanda aravuga ati: "Mubanze mubaze mutoza ibyo mumubaza, afite izindi nshingano ari buze kuba yajyamo, noneho mumureke agende, hanyuma nagenda ubundi twinigure tuganire." Uko byagenze, umutoza rero arabazwa, yabajijwe byinshi cyane. Kimwe mu bintu yabajijwe, yabajijwe ku mupira akina utanogeye ijisho. Abanyamakuru twabarizaga abafana ba APR bavuga bati: "Uwo mutoza arakina, yego ntabwo duhagaze nabi, ikipe ya APR ni iya kabiri, birashoboka ko twanatwara n'igikombe nk'abafana ba APR," batari ko bamutubarize umukino we ubishye utanogeye ijisho, gutsinda imitima yavuye mu bantu, ibihaha byenda guturika, bizarangira ryari? Abanyamakuru rero twarabimubajije. Darko Novic yemera yuko agiye kubikosora, kandi yemera yuko nawe abizi, ndetse avuga yuko n'ibitego 18 APR imaze gutsinda ngo bishobora gukubwa kabiri muri iyi mikino ya phase retour. Ibyo ngibyo abafana ba APR mubyumve, n'umutoza akabizi. Yego arakina, ariko nyine ntabwo ascoringa nk'ibyo bariganiye, bagenda basesengura mu biganiro bya buri munsi, nawe arabizi Darko. Ikindi kintu Darko yavuze, ngira ngo twamubajijeho, ni ku bigendanye n'abakinnyi muri APR byavuzwe ko ngo badapasanya, Abanyarwanda badapasa abanyamahanga, ngo Ruboneka iyo afashe ballon ngo ayicomeka kwa Gilbert, ariko ngo biba bigoye ko ayihindura ngo ijye kwa Omedi cyangwa ijye kwa Kiwanuka. Arya yicometse Gilbert bafite bingahe? Ballon isigaye ifite pasiporo muri APR. Ibyo byaravuzwe cyane, si ubwa mbere namwe ngira ngo mubyumvishe. Baya abafana bo mu makipe y'i Kigali nabo bakunda utuntu nk'utwo tw'udutiko. Ubwo ni umwe, kandi ibyo babyita fluke, kaba ari akanarrative kavuye nko ku muntu umwe abonye ballon muri stade yicaranye na mugenzi we, ati: "Ndaje nkwereke ko Ruboneka adapasuye." Wenda yipashe kwa Gilbert, ya kabiri yahaye muzungu, ngo aha bafata conclusion ni oya. Nta, ibyo ni ibinyoma, nta So rero ubwo ntabwo bibaho ibyo. Nayo niyo ni ingingo yaganiriweho muri iyi press conference. Darko Novic avuga ko ibyo bintu atabizi pe, avuga yuko biramutse bibaho byakwica tactical formation aba yateguye, kandi yabibona ko harimo ikibazo. Ahubwo bazamuha urwaho nibatangira ibyo bintu bwo kuvuga ati: "Ariko mwebwe mwabanje mukunga abo bakinnyi banyu ko Avuga ko atazi aho rwose byavuye, kandi mu bakinnyi be abana nabo umunsi ku munsi atarayibona. Umupira akoresha imyitozo no kuri match niwe boss, ati: "Ibyo bintu sindabibona, sinzi aho ababivuga babikura." Afande Deo yaramwunganiye, arambwira ati: "Ibyo bintu narabyumvise," ati: "Nanjye ubwanjye ndabyikurikiranira ngo mbirebe koko niba." Icyo kibazo cyaba kiri muri ekipe nyoboye. Ati mu by'ukuri nta n'ikimenyetso na kimwe twabonye ko ibyo bintu byaba byarigeze no kubaho. Rero twebwe tubifata nk'ibihuha. Ariko Darko Novic ndetse avuga ku hazaza he muri APR. Ndagira ngo ari naho twumve Darko Novic bijyanye na contrat afite muri APR, bijyanye nyine n'uko akina n'ibiki byose. Hari icyo yabivuzeho. Ubwo nari mbanje kuvuga muri bimwe mutari bwumve muri iyi interview. Reka twumve Darko Novic. Think about that and all the time put pressure on myself. What is rumors and speaking around, of course. That, Ibyo nanjye mbitekerezaho, bakanshyiraho igitutu buri gihe. Ibihuha bivuga ko nanjye nishyira mu bibazo. Nzi inzira ndimo, ikipe yacu izi ibyo turimo kugeraho ndetse n'ibyo twashobora gukora tugereranyije n'aho turi ndetse n'aho twahoze. Ndetse no muri ekipe twavuga yuko turi mu nzibacyuho. Uzumva bamwe mu bantu banyuzwe n'ibyo tumaze kugeraho, ndetse n'abakunenga bavuga ko uri mu nzira batifuza. Bamwe bazakira ibiciro ku mutwe wanjye, bibaza ibibazo bibazaga mbere. Bamwe muri mwe narababwiye ngo ibikapu byanjye bihora byiteguye kugenda. Nta nubwo njya mbitekerezaho, kuko uyu munsi ndi umutoza hano, ejo n'ejo hazaza, ariko nyuma yaho ni ibintu bisanzwe ku mutoza wese. Ariko murabizi, niba mwifuza ku byo umuntu yagezeho n'intsinzi, mukagereranya ku gikombe cy'intwari kirangiye mu minsi ishize, ndakeka APR yaherukaga kugitwara muri 2019, niba mbyibuka neza ni muri 2019, harashize imyaka 5. Twasesengura kuri CECAFA, twasesengura muri CAF Champions League ndetse n'ibyo twagiye tubura muri iyi minsi. Yego nibyo, nanjye ntabwo mpagijwe n'ibyo twakoze mu mikino imwe n'imwe, by'umwihariko ku mukino w'Amagaju twatakaje, kuko iyo tuza gutsinda uriya mukino twakagombye kuba turi aho twahoze umwaka ushize. Icyo dukwiye kwirinda ni ibihuha, kuko turacyafite indi mikino 15 muri shampiyona. Turiteguye ko dushoboye, tuzagerageza gutwara shampiyona kuko byabaye mu myaka yashize. Where we were last year, and I think we avoid all speaking and rumors in that moment. But we have 15 matches in the league. Abakinnyi baje bashya bafite uruhare runini, gusa ndabiseguraho kuko mutabonye bitoza, kuko mwagereranya ibihe byashize n'iby'ubu. Ushobora kumva abakinnyi batandukanye barimo Jibril, Denis Omid na Hakimu bazatanga izindi nyongeraho zisumbuyeho, bazanye ubundi buhanga bushya ugereranyije n'abo twari dufite mbere. Ubu rwose biratandukanye, kuko dufite abakinnyi bakinnye mu majyaruguru ya Afurika, yaba ari muri Maroc, banyuze muri JS Kabylie no muri Berkane. Nubwo ibyo ngibyo ntacyo bivuze, gusa ntabwo wakina hariya utari umuhanga, kandi mwarabibonye ku mukino wa Polisi duheruka gukina wa nyuma. Urebye uburyo yakira umupira, uburyo awukoraho, gucenga n'uburyo agenda ndetse n'uburyo atekereza, ibyo afite bitandukanye n'ibyo twari dufite mbere. Ni uko azatanga ibirenze byo mu myitozo, azatanga ibirenze mu ikipe ya APR yacu ndetse n'ahazaza hayo. Niyo mpamvu dukwiye kwitonda kuri Jibril, kuko dukwiye kumukoresha mu mukino dufite. Gusa ntabwo yari yaba mwiza mu mbaraga mbere y'uko aza, yari amaze ukwezi adakora imyitozo, gusa tugomba kumukoresha vuba bishoboka. He had a month without training, but we have to use him as soon as possible. Njye ntabwo nafashe icyemezo ku Banyanigeriya bagiye, gusa niba ushaka kubavuga, ntabwo ari njyewe, nibo batumye bagenda. Ntabwo bari bakwiye kuba bari muri APR FC. Kuvuga amazina ku buryo bujyanye na shampiyona ndetse n'uburyo bakinaga n'ubuhanga bwabo ndetse n'ibyo bakoze mu gihe cyashize, ntabwo bari bakwiye kuba abakinnyi ba APR. Ubwo ubuyobozi bushya bwazaga, buvuga ko hari impinduka zikwiye gukorwa vuba na bwangu, APR FC ko yari ikeneye abakinnyi nka Jibril, ba bakinnyi bafite ubunararibonye, ba bakinnyi bakinnye muri shampiyona ya Maroc, ufite imikino 32 cyangwa 34 muri Champions League ndetse na Confederation Cup. Twarakinnye duhora, ndamuzi ubwo nari ndi mu ikipe ya Monastir. When you play in Moroccan league, you have 32, 34 plus Confederation Cup or Champions League. He played against me, Monastir Berkane. You had